twageraga mu karere ka Bugesera umurenge wa Mwogo twaje kugera mu rugo rw'umwana mujya mubona kuri YouTube no ku zindi mbuga nkoranyambaga cyane yuko akunda kugaragara kuri BTM TV twaje kugera iwabo mu mavuko aho ababyeyi be babo Ku isaha zitari minota 25 nibwo twari dusesekaye mu kigo cy'amashuri cya groupe scolaire Kagasa Mwogo girere muri uyu murenge wa Mwogo mu karere k'u Bugesera akaba ariho Bizimana Emmanuel yiga mu mwaka wa gatanu twasanze amasomo y'umunsi ayasoje uko mubona yambaye ari nako yagiye ku ishuri ngo bitewe n'ikibazo cy'imibereho nkuko yari yabigaragarije BTN TV mu nkuru ya mbere yatambutse kwakiriwe n'umuyobozi mukuru w'iki kigo cy'amashuri ubundi araduherekeza tujya ku ivuko ryaho Bizimana avuka mu kagari ka Gisasa ashyikirizwa impano zitandukanye yari yagenewe zirimo ibyo kurya matera yo kuryamira amasabune ndetse n'ibikoresho by'ishuri ndetse na envelope irimo amafaranga yo kwishyura ishuri n'ibikoresho nkenerwa byo mu ishuri ndetse na uniform Mwumva neza Viateri umuyobozi w'iki kigo cy'amashuri cya groupe scolaire Kagasa Mwogo avuga ko ibingibi bigiye kunoza imyigire ye ngo dore ko yigaga mu ntege nke z'ubukene ngari kubu hari ikigiye guhinduka ku myigire mu busanzwe rero uno mwana yaturukaga mu muryango ubona ufite amikoro adahagije cyane ko umuryango wabaga mu cyiciro cya mbere n'ubusanzwe cy'ubude ndabona bizagira ikintu bifasha cyane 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 ariko ndashima ngiye inkunga ijyanye cyane n'imigire hari ku ishuri cyane ko agiye guhabwa ibikoresho ndetse akabasha gufata n'ifunguro ku manywa ndetse afite n'imyenda y'ishuri bizamufasha cyane cyane cyatuma gataza ku ishuri kukizaba gikemutse Muganga Sarongo ndetse na Imakire umuyobozi wa Hope Vision Life Center ni bamwe mu bari bitabiriye iki gikorwa cyo kujya gushyigikira uyu mwana bagize impanuro bamuha banashimangira ko bazakomeza kumuba hafi Bizimana Emmanuel afite impano nyinshi buriya azaba ikintu gikomeye ashobora kuba azaba umunyamakuru akaba n'ikindi kintu kugira ngo azashobore kuba ibyo ngibyo Bizimana ni ukuvuga ngo wowe Bizimana wowe urareba abantu benshi ubura gushagaya aka kanya ariko nibirangira turakuva iwande twigendere usigara ubuzima bwawe urumva ntiwumve ngo wabaye igitangaza ngo wabaye ngo umusitari ngo abantu bose ngo barakumenye no urumva ugomba kumenya ko ugiye mu buzima bundi bwo kwiga kugira ngo uzashobore kuba umusitari nyawe koko urumva kuko abana benshi bafite impano ariko batazwa ariko wugize amahirwe kuba wamenyekanye kuba wamenyekanye rero ntabwo bikugira umuntu ukomeye aka kanya urumva kugira ngo uzabe umuntu ukomeye no kujya ku ishuri ugafashwa nkuko abantu bemeye kugufasha twese twahagurutse kugira ngo tugufashe wige urumva ugire ahantu uzagera njye kintu cyo cyanzanye kugira ngo ngire iryo jambo ndikubwire wo kusaje ucana babe ngo dore wa mwana wabaye umusitari wabaye umusitari ngo wa mwana ngo watwitse no wumve ko noneho ubu ngubu ahubwo uhiye gushya kwawe rero niko kuzamura intambwe yawe kugira ngo wumve kukomeye urumva ni inshingano buri wese atahanye cyane nk'ababyeyi cyane ko tumusanze mu muryango arimo ni umuryango uciriritse ni umuryango uri mu buzima butoroshye ni umwana ubaho ibaze nk'ubu umwana utagira uniforme umwana utiga neza umwana no kurya director w'ishuri yatubwiye ko no kugira ngarye saa sita ku ishuri kumwe hariho gahunda yo kugaburira abana ku ishuri cyari ikibazo ntago rwose ntago tugendeye aho ngaho natwe tujyanye umukoro papi uyu ni navuga ngo ni murumuna wawe mu mwuka kuko ndabona Imana amuhaye impano yo kumenya kwigana agera ashaka gutera intambwe mu yawe uko uzakenera Hope Vision Life Center uko uzadukenera ndahari twaje kwagera tuhasanga abandi baturanye n'abandi bose twari twazanye muri runo ruzinduko tuhasanga umubyeyi we bamushyikiriza impano bari bamuzaniye agira kubishima cyane bitewe nuko nta muryango ngira nsura yego mama ubu nshimishijwe no kuba buri umuryango wanjye mukuru n'abana banjye iyo mbonye abantu basuye umwana wanjye ndishima kuko nanjye umuryango wanjye uba wakuze mu busanzwe wowe ubayeho ute n'abana njye mbayeho mbyuka mu gitondo nkazinduka nkajya mu nkuko yo mu muceri nakorera igihumbi ubwo bwanjye babwakeye mba ndi umukire Nyuma yo gukubuka muri aka kagari twerekeje ku mubyeyi usanzwe urera uyu mwana Bizimana Emmanuel nawe agenerwa ubufasha bwo kwita kuri uyu mwana rwose ibintu tubyakiriye neza biradushimishije twe nta muntu bitashimishije
ubundi mwari mufite kizere cyuko tugiye tuzagaruka ni twari tugifite kuko mwabitubwiye bitiano tv mu karere ka Bugesera umurenge wa Mwogo nge ndi Ndahiro Valens Papy Uwize Imana Korodine ni umuturage utuye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma mu kagari ka Gahomba hani mu mudugudu wa Kirera abana. Uyu muturage avuga ko ngo yasenyewe n'ibiza. None imyaka ikaba yirenze ngo ntafiteho kuba kandi ngo ntakatagiza bigaragara inzego zitandukanye kugeza aho ngo yabwiye umuyobozi wa kagari ka Gahombo amubwira ikibazo cy'uko yasenyewe kandi ngadafite ubushobozi ngaho yamusabaga yuko nawe yafashwa kubakirwa cyangwa se agahabwa isakaro maze abaturage bakamukorera umuganda. Nyamara ngo uyu muyobozi wa kagari ka Gahombo ngo yamuteye utwatsi ngamubwira ko ngataje gufasha abaturage bose batuye muri aka kagari ka Gahombo. Nyuma umuturage yibera mu kazo kamanegeka yewe aka kazo gashobora kuzamugwira. Mfite ikibazo cy'uko nahuye n'ikiza cy'imvura maze guhura n'ikiza cy'imvura njya ku kagari ka Gahombo gitefu waho aza hano nta kintu yayigeza amarira. Yakubwiye ngo iki? Yarambwiye ngo nagabashije kumfasha ngo nagwa yigeze asa yikoreye iki ubufasha arangije arambwira ngo siyigeze aza ngo yikoreye ubufasha bwo gufasha abantu bahehe mu kagari ka Gahombo kugeza na n'ubu dore inzu murayireba yaguye mu kwezi kwa kabiri ku itariki 11 kugeza na n'ubu kandi abandi babahama bati Uyu Korodine uvuga ko ngagaruka avuye gucincuro avuga yuko ngo nta bushobozi na bucya afite ndetse n'umugabo bashakanye ngo yagize ikibazo cy'ubumuga abasaba inzego zitandukanye kuba zamufasha maze ngakabona isakaro nk'abandi baturage batuye muri aka gace dore ko avuga ko ngo bamwe mu baturage batuye muri aka gace bagenda bahabwa isakaro ndetse bakubakirwa maze akibaza impamvu watubakirwa nk'abandi banyarwanda bose batishoboye nk'uko nawe mu bigaragara ubona ko abayeho mu buzima butamworoheye nago nishoboye n'umugabo wanjye afite ubumuga yahengamye umunwa sashoboye gukora ngenda saba yuko bamana isakaro abaturage wenda bamfasha kuyizamura bayeho nabi rimwe na rimwe abana baraburara bakanabwirirwa nageze yaranyamagana cyane aha abaturage bari barahanga habwira umuntu umwe hariya hepfo ngo asanjyane ancumbikire ndagenda umuntu arancumbikira amaze kuncumbikira nabaga muri mu kantu k'agatsinda baraza baranyubakira kare yakora birabangamye cyane abana njya kubacumbikisha ninjoro kuri uyu muturage nyihe nimwe ndagiriye umu ndarana nayo aba ni bamwe mu baturage batandukanye baturanye n'uyu muturage nabo barasaba ko ngo uyu Korodine yahabwa ubufasha maze ngo aba baturage nabo bakamufasha gukora umuganda maze ngakubakirwa kuramusabira ubuyobozi ko bwagira icyo bumufasha ku nkunga yo kugira haba bakamufasha no kurera mu bana bigeze mu nkunga ya leta ibyo n'umugabo n'abantu batifashije uburyo bugaragara yego ubwo rero guhora abatereranye n'ibintu natwe byaratubabaje nta bana n'akantu babamo ntigafashije n'agatungo kabaragiye umuntu nako n'akantu baryamana nako kugira ngo muhadushakire ubufasha nkubikiza cyamugize gutya ubu yakagombye kubukura ku kagari ku murenge bakaba bamutera agakunga nkuko bazitera abandi ariko baramutereranye buriro ariho mu rugo natwe abaturage turamufasha tumufasha abo bana kujya mu ishuri kugira gute nibazo by'abaturage tukaze n'ibindi tukongera tukamukorera bamuhaye ubwatsi bakamukingira ibyo bindi twabikora rwose ngo byashoboka kuba yaba muri nyakatsi ahubwo n'ubu mwamukorera nk'ubuvugizi bakamugondagondera n'akantu yakwikingamo turagira ngo mumukorere ubuvugizi mumwubakire mumuhe n'amabati umuganda dushobora kuwumuha ku murongo wa telefone BTN TV yavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kigoma maze tumubaza byinshi kuri iyi nkuru y'uyu muturage wo mu kazu kamanegeka dore ko agaragaza ko nta bushobozi afite ahasaba kubakirwa cyangwa se agahabwa isakaro uyu muyobozi nawe yadusubije agira ati tumaze akazi ntabwo umuturage twari tumuzi kuko muri iyo myaka yose abantu bagize ibyago byo guhura n'ibiza barafashijwe icyakoze ubwo kese tuyimenye
ayikurikirana ariko nawe tukamushishikariza kwegera n'ubuyobozi kuko n'ubundi bafashwa ku bufatanye bw'ubuyobozi. Sinavuga ngo wenda yamubwiye ko atafasha abaturage be bakene mu kagari, ubwiyo kese tuyimenye turaza kuyikurikirana kumva bakomeze yegera ubuyobozi. Natwe turahari, ntabwo niba yageze ku kagari ntabwo ariho bigarukira, gusa dufite mu nshingano nk'abayobozi ndetse n'abaturage gufasha bagenzi babo bahuye n'ibyago nk'ibyo ngibyo. Muri uyu murenge wa Kigoma hakunze kumvikana umubare munini w'abaturage batishe oye, nyamara wabaza inzego zitandukanye mu karere ka Nyanza bakize zitangazamakuru ndetse n'aba baturage ko hari icyo bazakora, nyamara wasubira inyuma ugasanga bafashijwe ari mbarwa. Iyi ni BTN TV, ngendi Mahoro Samsoni nibere mu kazu kamanegeka. Uyu muturage usaba kuba yakubakirwa ibitewe n'uko avuga ko ngatishoboye. Aha ni mu mudugudu wa Kirera Abana, ni mu murenge wa Kigoma mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo.